none ubwitange bwose ni isengero gusa. Ntago twakubakira abatinda abana b'imfubyi batagira aho kuba kubera ko imbaraga zaramenaguritse. Ariko kera hari igihe bagicishagamo itorero rikishyira hamwe by'abana paruwasi akabigiterane kigasiga cyubakiye umupfakazi kigasiga yihanya abantu benshi bakamenya Kristo bakava mu byaha. Imbaraga zitaramenagurika. Sinjya kubabesha nimwumva mvuga abapasiteri n'abashumba. Tuba dufite ibihamya byinshi n'abaduhamagara barira bagiye babyarana n'izo ngirwa n'abapasiteri uretse ko si abapasiteri n'ugusebya abapasiteri. Hari abapasiteri bazima b'inyangamugayo, hari abashumba bakijijwe, ariko hari n'amabandi abihishemo inkozi z'ibibi ugasanga nubwo ari umushumba ariko nibandi n'isarigoma kirasambana. Icyo ngicyo wose umushumba n'isarigoma. Reka wose mujye murakarira rimwe kubera ko na Yesu yabwiye abafarisayo ngo mwanzoka z'impirimwe. Yohana umubatiza nawe aravuga ngo mwabana bishiramwe, nuko yabonaga ari abana bishira. Burya umuntu w'umutambyi umukozi w'Imana utinyuka gusambanya abayoboye arenze n'ishira urwo n'uruziramire, nuwo ntago ari umukozi w'Imana be kubeshyera Imana. Uw'Imana ntiyigeze imumenya. Abo ni abakozi ba Satani. Muraho yemwe. Yesu nashimwe bene data nshuti z'umusaraba. Nguhaye ikaze muri iki kiganiro kirimo ubusambanyi bwishi, kirimo amajwi menshi y'abahamagara baturira riziki ko basambanyijwe n'abapastoro. Nguhaye ikaze muri iki kiganiro kirimo ibitutsi byinshi. Nguhaye ikaze muri iki kiganiro cy'abarundi bahamagaye riziki bari mu ntara irenze imwe tutari burondore hano, ariko Bujumbura barimo, Imuyinga, Ruyigi barimo, Kirundo harimo nabo mu Kinama. Bo navuze ngo yinjirira mu Kinama kuko mu Kinyarwanda bavuga guteranira. We numvise ngo yinjirira muri Pentecoste ya Kinama. Wahita agaragaza ko nawe yahuye n'ihohoterwa muri siyase niko babyita. Ntabwo aba bantu ntibaregeye leta, baregeye riziki. Aba bantu ntabwo bagiye mu butabera, ni abantu baturiye riziki gusa. Umunsi wa none rero Pentecoste ni ishengero tuzi yifashe, tuzi ko ari ishengero ifite amakosa agiye yenda nagaya ntagendeye no muri ibi, ariko nibi ndabigarukaho. Iki kiganiro nyine ubwo nukumena umuceri wowe udukurikiye wihangane, ariko ntabwo nanone tuje hano kugaya ibyariziki cyangwa kugaya iby'abahamagaye, ahubwo turagaya abatuzuza inshingano zabo. Nubwo hari umwe wahise avuga ngo n'abakera byabagaho ngo kwa Dawidi, ngo kwa Aburahamu, ngo kwa Samusoni n'ibindi. Icyo gihe cya kera rero si cyo cy'ubu. Birasaba ko ubwo muhindura imyigishirize, noneho n'abandi nabo bagahita bahindura imyumvire. Ariko niba imyigishirize ivuga ngo ibi si byemewe, noneho n'ababyumva bumva ko bitemewe. Uyu munsi wa none mwigishije ko pasitoro yemerewe abagore 5, iyo myumvire nayo irahinduka bakabyemera ko abo bagore 5 bemewe. Muhinduye imyigishirize, uretse ko Bibiliya yidahinduka mukavuga ko gusambanwa cyangwa kurongora atari icyaha, ubwo n'ibindi nabyo ntibihindutse. Ariko nigarukire murimo w'Imana, hariya hari ibyo bita ishuri. Numvise umwe yavuzeho ibyo bita ishuri mu Rwanda babyita umudugudu. Noneho ibyo hano bitaga paruwase hariya nibwo bubwiriza. Hano rero ibyo bita ururembo hariya nibyo bita misiyoni. Ngira ngo nuko bitondetse naho bagiye babihindura, babihinyanyura, babyungamo bishyashya, babigira bishyashya. Kandi ubwo nuko bimeze nyine. Ngira ngo muri iki kiganiro tuguhaye ikaze mu izina rya Yesu Kristo. Tubonereho kugushimira ubana natwe 50, kuko iyo ibintu byumviswe n'abantu byihuta kuruta uko byihutaga. Yego, ntabwo ari icyo ngarutseho. Mwese turabashimiye mu izina ry'Umunyanazareti. Ariko twibaze rero muri ibyo nababwiraga by'urutonde ruri hariya ari rwo rwateje ibyaha. Ubwo rutonde rudatondetse muri Bibiliya, rutondetse mu bantu, nibwo ruteje ibyago n'ibyaha.
kandi uru rutonde ngira ngo umuntu wese warwumva ni urutonde rusa naho n'ubundi rudatondetswe mu nyungu zo kugira ngo haboneke abageni benshi bazajya mu ijuru, ahubwo ni urutonde rutondetse mu nyungu zo kugira ngo amafaranga yinjire. Kuko nuza kureba muri iri ishuri bari kurica 700,000. Ishuri ubwo icyo nakita umudugudu ugomba kwishyura amafaranga 700,000 y'amarundi. Iri shuri riba ritwawe n'uwitwa mwarimu. Uyu mwarimu rero niba we ashyiraho bije akavuga ngo ububwiriza bwantumye, ndetse ububwiriza nabwo bukavuga ngo misiyoni yantumye, ibyo byose ndagira ngo nkubwire ibi byaha Riziki yavuze aho bikomoka n'aho bituruka. Ubu bubwiriza iyo bumaze gushyika ku ishuri urumva ryaturutse mu cyumba cy'amasengesho, ibyo bintu byose bakabicamo amafaranga 700,000 mu gihugu cy'u Burundi. Ni amafaranga atari make, kuko kenshi aba bantu ni ruguru. Usanga abafite akazi ka leta bari ku iyo kanisa yitwa ishuri ari mbarwa. Ni ukuvuga rero ubu harimo abantu batacyumva amatangazo, bahita basohoka bakava mu materaniro amatangazo atarangiye. Ndaje nyine ubwo ndagira ngo mparure inzira ngesobanure aho ibi byaha biri guturuka. Harimo abantu bari guhagarikwa ari abaririmbyi ntibabe bakiririmbye ngo batambutse ubutumwa bwiza, kubera ko batabashije kuronka amafaranga baciwe. Ahubwo korari mwarimu akayihagarika yose, cyangwa se kububwiriza pasitori akayihagarika, cyangwa revera pasiteri kuri misiyoni akabahagarika, kubera ko batujuje fomo. Uwayabuze kandi ntabwo bamusonera ngo tuvuge ngo uku kwezi ibyo 700,000 byabuze, reka uwayabuze ubwo abayatanze babe bamutangiye, nk'uko ahari umwe w'umukiranutsi abandi barababarirwa. Ahubwo ugenda mu ideni, Yesu ukamujya mu ideni. Ibyo byose rero byitwa amafaranga, impunzi z'amashikanwa n'ibigira 10 bo bakimara kwinjira mu murimo w'Imana, bakinjira mu rusengero. Abo bakimara kwinjira mu murimo w'Imana, kuko ni obereri, ni abatoza kori bamaze kwinjira, ntabwo baba bakibasha kugira amaso y'impwemu, bagira amaso y'amafaranga. Kandi abakwiye kugira amaso y'impwemu, bakwiye kuyoborera mu mpwemu, ni abangaba bafite vora. Niba mwarimu ahabwa ubwarimu atiyirije ubusa, umudiyakoni agahabwa ubudiyakoni atiyirije ubusa, winduka muri komenti koko singewe. Ibyo turi kugaya n'Imana iba yemeye ko bigawa, kandi n'undi wese yabigaya. Ntabwo Imana yabatumye amafaranga, nta nubwo Imana yababwiye ngo mukore ibintu bitagira amasengesho. Aho umwuka wera atari, abantu babiki ibyigomeke, ubusambanyi n'ubujura n'ubutiriganya n'amanyanga n'amafaranga, intambara zayo bituruka ku kirero, bituruka ku bantu badafite ubushobozi bwo kuyoborwa no gufashwa no kubwirizwa n'umwuka wera. Impamvu cy'umukristo yo mu muciye atayaronka, muri we nta mwuka w'Imana mwamwubatsemo ngo noneho inyatsi itsindwe, abarozi batsindwe, narondeza ibyo yarondeje anabizana ahubwo anabibingingira. Umukristo wakira abadayimoni akajya kurya wenyine nuwahe? Umukristo wagira urugo rwiza akabona ayo mahoro ntayafiringe ku ishuri cyangwa ku bubwiriza cyangwa kuri misiyoni nuwahe? Ahubwo kubera ko abakristo bashonje iby'impwemu, kubera ko abakristo badafite ubutunzi bw'umwuka no gukoreshwa ibyaha, biroroha cyane. Bwa bumenyi bukeya bw'iby'umwuka biroroha cyane, kuko abigisha twese, reka nanjye nishyiremo, twararangaye. Umwanzi arinjira, iyo umwanzi yinjiye rero arica, ararimbura. Nibyo byibi rero wumvise video ibanza hajemo ibitutsi, amahane, umujinya, uburakare birenze ngewe muri iyi mvugo ndi kuvuga. Ariko mu busanzwe suko umurimo w'Imana wakubatswe.
niba udukurikiye, ntabwo ari uku kera umuntu bamubatizaga mu mazi menshi akuzura umwuka wera. Kera umuntu yabaga ari umuntu ushobora guhagarara agahanura, akaririmba, akigisha. Amateraniro yarangiraga hatabonetse umwuka w'Imana wihanisha abantu bakarondorwa ibyaha, abantu bagatinya kwinjira mu rusengero, ariko si abantu ahubwo imyuka mibi iri muri bo ntiyinjire mu rusengero. Ubu rero ko amaso y'abashumba atari kubona ibyaha ahubwo ari kubona amafaranga, amahera, ko amaso y'abungeri atakibona abo bantu bakorewe ibara, ishyano ryagwiriye, abo bantu bari kurirayo kwarika ko uwo mwuka w'Imana mwe yera, mweranda, mutagatifu atakibabona, akibonera amahera. Utatanze amahera aramenyekana, uyatanze aramenyekana, utayatanze ntazwi. None wakoze icyaha ntazwi koko. Ntabwo wakiyiriza ubusa iminsi 3 ngo ushwanire n'umuntu amafaranga, uramuharira. Ntabwo waba uri mu bihe byiza byo gusenga ngo uhagarike korari ko yabuze ibigira 10 n'amashikanwa. Oya, abo nabo urabaharira. Twumvikane neza cyane. Ntabwo waba uri umuntu mu izina rya Yesu, ntabwo waba uri umuntu uhagaze mu kuri no mu mwuka ufite ibyiringiro bikugeza i Siyoni, warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, ngo nurangiza usengere mu kuri no mu mwuka, ngo hama iby'amafaranga iyo ahari ubu uyarebesheje amaso y'umwuka, pana bahagarara hajya kuri karutari imbere bagahita bavuga ngo we ntutanga, ngo we amafaranga wanze kuyazana, waragabye, we wanze gushikana, we wanze ibi, we wanze ibi. Donke ngo abasangiye ubusa bitana ibisambo. Niyo mpamvu rero uyu munsi abo basangiye ubusa bari kwitana ibisambo ni bande? Mwebwe ibintu muri kubiyoborera mu mubiri, mubitwariye mu mubiri, niyo mpamvu bihita bibajabuka. Riziki rero we niko ateye, ngira ngo nizo karagiteri ze, niyo mpamvu yabyutsa atukana, niyo mpamvu uyu munsi wari gutukana. Muri ingegera, muri amabandi, muri abicaye, muri impiri, muri icagwatsi, mbese murenze n'inzoka. Yesu yarabatutse. Reka babwize ukuri, muraho yemwe, ngira ngo kwaje wabyumvise, muri systeme wabyumvise. Uyu munsi wa none rero n'ubikora yabuze aho abyihanira, yarinze guhamagara kuri telefone. N'uwabiguyemo n'uwabigushijwemo ntabwo agifite ubushobozi bwo kwegera mwarimu cyangwa pasitoro cyangwa revera pasitoro, ahubwo yabahunze. Abahunze yagiye guhamagara umuhanuzi. Mu busanzwe abashumba, abapasitoro nibo bafite izo nshingano. Ubwo rero ibintu byafashe indi sura, bifata indi ntera, byinjira mu yindi nshingano. Mukizu twemere, naho turi babi, wowe waradupfiriye, na none utwemere. Haleluya. Ngira ngo rero uwo ni umuririmbyi muri kantike y'Ikirundi, ariko mukiza utwemere, wowe waradupfiriye nubwo turi babi. Reka ngaruke muri iki kiganiro, mfite umubabaro, mfite agahinda, mfite icyo kuvuga kigufi cyangwa gitoya, ariko unyemerere iki cyanditswe tugisangira. Niba mu rusengero nimero namba 1 ari amafaranga, iyo ribivuga butumwa tuba dufite yaba nimero namba 1 ari vuga butumwa, tuba dufite umusaruro w'ivuga butumwa ku rwego rw'uko ibi ntibyakabaye ari ibitutsi bari gutuka ishengero ya Pentecoste. Iyo tuba dufite umwuka w'Imana muri twe uhagije, dufite ubutunzi bw'iby'imwempu n'umwuka bihagije, ntabwo tuba dufite ikibazo cy'ibitutsi nk'ibi by'abahanuzi bo mu butayu cyangwa mu cyumba cy'amasengesho cyangwa bo mu rusengero. Ariko uyu ni umuhanuzi wo mu butayu. Imana idutabare.
mu by'ukuri rero uyu munsi wa none pasitori afite bibiliya, pasitori afite kandike, pasitori afite vewiti, pasitori afite umushahara ku kwezi, pasitori afite abaja n'abagaragu, afite abadiyakoni barenze 5 baprotokora ubupasitori bwe. Kubera iki biyangara bikagera kuri uru rwego abakristo barira aya marira? Niba nawe wabyumvise aya majwi cyangwa ukumva iriya videwo bahinduyemo amajwi yo muri za whatsapp call, ukumva aya majwi, niba umukristo yatakukwa akababaro ku, niba mu ishengero hari intambara izi, umwe akorosa undi akorosa, umwe akabura uko agira agasohoka agasanga umuhanuzi wo mu butayu ati nje mu ntebe ya penetesiya ndambikaho ibiganza, atayo wamubatije mu mazi menshi. Ibi bintu wagize ngo ibyo bintu ni amahoro? Muraho yemwe, mbaka uwo muhanuzi ni amahoro? Ntabwo ari amahoro nshuti yanjye. Nabizi mwe muhita muhaguruka ngo uvuze ishengero y'Imana. Mvuze wowe, ntabwo mvuze ishengero y'Imana. Ishengero y'Imana ndayivuga iba mu isi, ishengero iba mu ijuru ntiba mu isi. Hano mu isi hari wowe nanjye. Niba ibyo ukora ari byiza, amen, uzemerwa. Niba ibyo ukora ari bibi, jamais uzagawa. Nukora ibyiza ntuzemerwa. Rero wowe uvuga ngo uri kuririra umuvumo, urimo uravuga ishengero y'Imana. Ndayivuze ishengero y'Imana. Yesu aza guterana kuwa kangahe? Wamubonye? Yesu abaha amafaranga ajyari mubona? Umuntu mbona ni wowe, ubona ni njye. Ukuri kumbwira ngo navuze ishengero, niko nanjye ndi kubwira wowe. Nukora ibyiza uzemerwa. Ishengero ibereyeho kwirukana abadayimoni, ibereyeho gukura abantu mu byaha, ibashyikiriza Kristo n'ibiganza bye. Ishengero ibereyeho kubaka ubwami bw'Imana. Yohana rero we wabatutse ngo mwabana bishiramwe, uyu wakavuga ngo mwabana b'uruziramiremwe. Yesu akavuga ngo mva inyuma shitani. Ntabwo ariko mu busanzwe byakabaye ibintu bikorwa. Ibintu biri gukorwa kuno kubera ko ababikoze bari kubikora nabi. Ibi byose mbivuze kuko ibintu biri gukorwa nabi. Umwimbu Yesu yakabonye si wari kubona. Kandi wibaze, nta community afite Eglise Pentecoste. Iyo ngahayo twariyakiye. Ubu twebwe hano umuntu ari gukizwa pirive, ntabwo agakiza buno tuvuga ngo uzagashakira ku muntu. Reka da, no kugera ikirenge mu cya Yesu ugakomeza icyo ufite, ugakomeza inzira watangiye. Imana idutabara. Pentecote yagiye i Buganda iri hehe? Kubera ko abajyanye gutera iyi mbuto bayijyanye ari babi, niyo bateye ya merite. Bayiteye nabi koko nabo bateye nabi koko nabari babi. Yanga kwera ihita iba mbi. Ubu rero aho twari dusigaranye dureba hari Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi. Ubu naho rero birayangaye, ishano ryaguye. Niba batangiye kubaca amafaranga, abantu bazajya mu yandi madini, abantu bazasohoka, abantu bazabyanga, bigiye kubiha. Kuko ubwo icyo ni ikirimba, ni koperative yo gutanga amahera. Abantu bazaririmba nabi, abantu baziganyira amafaranga, asenya umurimo w'Imana. Ngira ngo na Yuda warabaye umubitsi wa ziriya ntumwa, nuko Yesu yarazi ko azarimbuka. Umuntu babitsa amafaranga akabikiranukamo ufite ubugingo vraiment. Ubundi ni gake cyane ababitsi b'amafaranga babikiranukamo. Ariko aha rero tuvugana, mwarimu niba atangaza mu matangazo ibyo akabikanuramo amaso akavuga ati amatangazo dufite, abaririmbyi mutaratanga amafaranga ku cyumweru ntimuzaririmba, agatahana. Ubundi baririmbira amafaranga, baririmbira abantu, baririmbira Imana. Ngira ngo baririmba ubutumwa bwiza bahawe n'Imana, baburirimbira abantu ngo bakizwe. Kubura amafaranga no kuririmba bihuriye? Niba atari abadayimoni bakukumukanye umurimo w'Imana bakawujyana muri Tanganyika, bikaba bibaye nk'agati kari mu mazi. Ibi ni agahinda. Ntabwo Yesu yabambiwe amafaranga, Yesu yabambiwe abantu. Yesu mu ntwaro yaravuze ngo ntimujyane ifeza, ntimujyane inzahabu, ntimujyane n'imvumba y'umuriro, ntimujyane n'isabu y'amazi, ahubwo mujyane
ibi mbatekereye ni ijambo ry'Imana, ni umwuka wera. Nzenda ku bya data mboherereza umwuka wera. Uyu munsi wa none rero ni mu nyemerere tuvuge intama mu mazina yazo. Siko kuri se? Tuvuge intama mu mazina yazo. Kuko ibi biteye agahinda. Ubu butumwa nibugera kuyoboye misiyoni ya Kayogoro, misiyoni ya Kiremba, iyo nta mwungeri iragira ariko arahari, nawe yaciwe n'abazimu n'abantu bamurwanya, kuva umuhisi yagenda ndi ku nkiko. Misiyoni ya Bujumbura, misiyoni zose, ububwiriza bwose mwese abumva buno butumwa, dayimoni w'amafaranga ave mu ishengero y'Imana. Yesu uko yafashe ubuhira agakubita umuzimu w'amafaranga ave mu ishengero y'Imana. Umuntu iyo yuzuye umwuka wera, Roho Mutagatifu, nta kintu kimubuza gushikanira Imana. Uyu munsi wa none rero byumvikane neza icyo turi kumvikanisha. Dayimoni w'amafaranga nahagarara, nimubwirize ku buntu mwaherewe, ubuntu mutangira ubundi. Nanjye hano hari kamera, hari uyu mwanya, hari ugutegura ibi, hari ukohereza ibi. Mu by'ukuri nubwo wavuga ngo barahembwa, bazahembwa. Oya, ko mutakize ko bitabakijije. Muvuga ubutumwa bwiza, ushaka guhembwa washyiraho ibindi. Ntabwo naza n'igitabo cy'indirimbo na Bibiliya. Mungu adusayidiye. Rero nagira ngo mbwire abantu badukurikiye bari kutwumva, turi kuvuganira ishengero, abaroperezata muziroperezata. Ntabwo mukwiye kuba mutkorera umutwaro abakristo bikoreye umutwaro ugeze igihe wo kwihakana Yesu ku musaraba, nka kumwe Petero yamwihakanye. Abakristo mwabikoreje umutwaro bo muri Pentecoste, yenda n'ahandi biri, ntabwo yenda tuvuga Pentecoste gusa, ariko umupasiteri wese ufite imwemu yo gukama agashyiraho imashini. Hari nk'abakama bagakamisha imashini, warangara ryabera rikajya rivamo amaraso. Uyu munsi wa none ngira ngo bimeze nk'ibyo, aho abantu bakama bagakama kugeza ubwo umukristo arira. Amarira rero y'ikigeragezo, amarira ava mu mutima. Iyo ari amarira avuye mu mutima y'umubabaro, kenshi na kenshi agira amarira yitwa amaraso, kuko uri kurira amaraso. Umuntu mukuru akarira, umuntu mukuru akagira ideni. Abantu baheraniye Yesu mu butware n'ijambo ry'Imana, mwakira imbabazi z'Imana. Nta deni urimo, Yesu warayabuze, nta nayo uzigera ubona uzashikana ibyo umutima ukwemerera gushikana. Pasiteri ukubwira ngo nutayatanga uzarimbuka, uzamureke wayatanga. Terana abazaguca kutayatanze. Nta cyaha ufite imbere y'Imana, icyaha gifite pastor. Rusengero uri kwinjiramo uzatanga ibyo mwuka wera yakubwiye gutanga. Naho ibyo babashyira mu marojisitire, uzatanga 30,000, ubwo se ni wowe muri ugiye kumutekerereza ibyo azatanga? Ngo uzatanga ngo 700,000, turabakristo 100, ngo mureke tuyagabangane, nge nzazanaya nawe uzazanaya. Yesu yabatumye amafaranga. Nimushaka musengere munsi y'igiti, ariko mugire ubugingo buzima. Nimushaka musengere no mu ngo zanyu, ariko mugire ubugingo buzima, muzane amahoro mu rusengero. Hama Imana ifite mu Burayi, ifite y'abaterankunga, n'ubundi eglise nyinshi ziri aho ntabwo muzubatse ko mukize. Ni amafaranga Yesu aba yazanye mu buryo bw'inkunga z'abanyamahanga, mu buryo bw'igihugu. Na perezida ubwe yaza kubaka urusengero, Evariste Ndayishimiye. Mwafashijwe mugakora iby'Imana ishaka. Na hano n'ahandi. Ninde muntu warwanya Imana yayimenya? Ninde muntu wakima Imana ayibonye ijiwe? Ahubwo byicwa no kutayimenya no kutayibona. Uyu munsi wa none rero abantu mufitiye amadene Yesu, aho uherereye hose, nta dene Yesu mubamo. Yesu ni wo guha, si wo muha. Yesu ikintu agusaba ni umutima wawe. Niba waramuhaye umutima, amena. Ndabizi mugiye kurakara abapasiteri n'abashumba, ntabwo ari nge wubitse imbehe yanyu, kuko niba mwuka wera utaragaburirwa na mwuka wera ngo uhage, ntabwo amafaranga ariyo yaguhimbya jamais. Ntabwo iyo ntibinashoboka. Biri kure kuri nk'ukwezi, biri kure kubi. Uyu munsi wa none rero
muri iki kiganiro nakubwiye ko ubu ngiye kugaruka ku yindi video no kuri aya majwi, ariko munyihanganire nanjye byambabaje erega nimwe mwambatije mu mbyaza ubutumwa bwiza. Sininjiriye mu Nyakabiga, sininjiriraga mu Ruvumera, sininjiriye hano ku Nahawe. Uyu munsi wa none aho ndi kwinjirira si ngombwa ngo mpavuge, ariko mbere inzira zari zikigendwa. Ubu ngubu aho tugeze uri gukizwa ubu biteye igomwe n'agahinda. Simpamya ko ubugingo bano bajama n'abatipe n'abaniga, simpamya ko muri bubaronkana ubugingo bo bashaka kugura vewiti, bashaka kugura ibibanza kuri Tanganyika. Nyamara nje nkiraho nta muntu n'umwe hazagira umuntu nyandikira ambwira ati "Giye warayandiye reka cyangwa warayanyatse." Oya, je nagize n'amahirwe barambwira bati "Ngwino ube pastor muri Roshi." Niho ya mwuka w'Imana ntanyemerera kuba pastor kwa perezida. Oya, kandi koko ndaba pastor kwa perezida gute niba pastor kwa perezida ubwo ndaba umunyepolitiki. Ntabwo byari kuvamo, ntibyari gukunda, ntabwo byari gukunda rwose. Namamaza ubwami bw'Imana, ndajya no kwamamaza ubwami bwa Nkuru Nziza umuhisi, kuko icyo gihe hari hayoboye Inkuru Nziza. Uyu munsi wa none rero iyo mba afite inda mbona itari buhaga umuceri mba naragiye muri ibyo. Ntabwo n'uyu munsi Bibiliya iravuga ngo ntuzikureho kuba inyangamugayo, uzaharanire kuba inyangamugayo iteka ryose. Yego biremewe gutanga, biremewe gutura, amaturo aremewe, amashikanwa bigira 10 biremewe, ariko byemewe mu mutima bigize mu ruhare. Mutima ukakubwira ngo jyana ituro wiyereka abatambyi. Haleluya. Ubwenge bwawe n'umutima ukumva ko iryo turo utanze mu isura ritanze no mu ijuru uzarisanga, ariko ituro bagufata mu ishingo ngo yazane, bagakandi ngo to ngo yazane, bakaniga ngo yazane, uti nimuyakire kora muri uyu mufuka. Ubwo se ayo maturo mu ijuru uzayabona? Ayo maturo Yesu niwe yakwaka yakunize ay'umutwe yaje. Amaturo urinda gufatira kerede, amaturo urinda kujya kubeshya. Kereka ari umwuka w'Imana wakuzibiranyije akakubwira ngo nkeneye ibishaka ibi ukabyuka ukajya. Ariko bitabaye ibyo muri kubibaho mutazasarura, muri kubitsaho imungu n'ingesi ibiri. Kandi Yesu avuga ngo mubitsaho imungu n'ingesi bitari. Uku ni gukora, uku ni kumenya. Ubu turatanga ikigira 10, noneho bikaba public mu rusengero. Amafaranga yatuwe ni public ku makonti n'amabanki, ntakayazanya ya uriya turamwemera. Ubwo barafite n'ijambo mu rusengero ibyo yakora byose. Niyo mpamvu ababihana bo impamvu bihana nuko bo batafite n'amafaranga. Bo bafite amafaranga bagatanga ibigira 10, pastor ajya babwira ko bakijijwe ari amarembe, ari amarame, ibintu bimeze fresh. None rero ntayo. Nagira ngo rero mu by'ukuri Imana idutabara. Turi mu kwezi kwa 4 2025 ngeze muri wa mwanya. Ntabwo nabura kubwira umuntu udukurikiye ngo .ho Mungu akutendeye neema katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie kwa vita. Mungu Mwenyezi Mungu. Haleluya. Imana y'amahoro nyirijuru n'isi. Ndasabye mu kwezi kwa mbere warageragejwe, mu kwezi kwa 2 urageragezwa, mu kwezi kwa 3 urageragezwa. Turi guhezagira izere, agura umutima wizere. Mu kwezi kwa 4 turi muri kugeragezwa. Nawe ugeze igihe Yesu yarihakanwe kubw'imirimo myiza yakoze n'ibikorwa byiza. Baramwihakana, baramurwanya, baramwanga. Yesu bamuhigisha uruhinduka utamubura, bamwambika ubusa, baramubamba. Uyu munsi wa none nawe bari kwambika ubusa umutima wawe, cyangwa ibiganza byawe bari kubihombye biteze inyatsi babyambitse ubusa, cyangwa urugo rwawe abarozi baruzengurutse bari kuguhekura bagukenyuruza bakujishura, cyangwa amagambo abaye mabi.
wasanga nanone utarashaka udukurikiye ku Mbabazi TV gatatu mu izina yaduhamagaye. Ubu ni ubutumwa bwiza butangaza ubwami bw'Imana. Izera imbabazi z'Imana nawe wacumuye mu byo nigishije byose, nawe warangaye, nawe wayobye. Ndatura amaraso y'umwami wacu Yesu Kristo nakugirire neza mu izina rya Yesu, nagutabare mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Imbabazi z'Imana Mungu akuhurumiye, akusamee katika jina la Yesu Kristo, umwami n'umucunguzi. Ikiganza cy'uhoraho umwami Imana kikubeho, imbaraga zishobora byose zikubeho, urukundo rw'isumba byose rukubeho, ubuntu bw'isumba byose ishobora byose bukubeho mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umucunguzi. Haleluya. Wowe udukurikiye, wowe uri kutwumva, ndatangaje, Yesu yaratsinze. Ubu butumwa turi kwamamaza hano bugera aho bugomba kugera mu izina rya Yesu. Umwaka n'umwaka ukazi bitsindwe ku buzima bwawe iteka ryose. Amen. Mu izina rya Yesu, Imana igutsindire dayimoni w'ijoro, igutsindire dayimoni w'amanywa. Uyu mwaka wa 2025 tuwuhinduye umwaka wa gatatu, tuwuhinduye umwaka wa karindwi, umubare ukuzura kw'Imana. Mu izina rya Yesu turaswapishije. Haleluya. Witeka atanga ingwate ye, koko umwanzi ariko kubizi yashu, umwanzi akuraza wicaye, akuraza uhagaze, aho dukurikiye uherereye hose mu izina rya Yesu Kristo. Kandagira inzoka na sikoropiyo mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Hagararana natwe mu kwizera, onodijezi. Uwiteka yongera akwambika ishapo, agukenyeza umweko, ibirato by'ubutumwa bwiza mu izina rya Yesu Kristo. Haranira kugira ubugingo buzima n'amagara mazima. Uwiteka atsinda ubukene buri ku buzima bwawe. Imana yo mu ijuru iguha akazi. Amen. Marayika ushinzwe igihugu uherereyemo, marayika ushinzwe iterambere mu gace urimo, kandi Yesu hari abamarayika yahaye umugisha ngo bazane ibyiza. Uri kutwumva ari ku manywa, nawe bikugereho mu izina rya Yesu. Hari marayika wazanye ibyiza, uri kutwumva ari nijoro, nawe bikugereho mu izina rya Yesu. Iyo saha wumviye ubutumwa mu izina rya Yesu Kristo, igitangaza kirasira ubuntu bwawe, igitangaza kirasire ubuzima n'amaboko n'imbabazi n'urukundo n'ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bikugereho, kandi ubigwize bibe byinshi muri wowe. Icyubahiro ni icy'Imana. Reka dusengane Imana niba wizeye. Haleluya. Yesu yaravuze ngo nimwizera muzategeka umusozi utabwe hehe? Mu nyanja. Ndi umuvugabutumwa, ndi umuhanuzi, ndi umutambyi mu izina rya Yesu Kristo. Izere iki gisozi nigishinguka imbere ya Zerebabuli mu izina rya Yesu Kristo. Uyu musozi nushinguka imbere y'umugaragu w'Imana Zerebabuli mu izina rya Yesu Kristo. Turatangaza mu butware bw'ishobora isumba byose. Uri i Bugande turakubona dukurikiranye, uri muri Kenya, uri Bujumbura cyangwa i Burundi, aho uherereye hose, kombini sisi wote katika jina la Yesu Kristo. Sikia mu izina rya Yesu Kristo. Ni Yesu wakwambariye ubusa, ni Yesu waviye abiri ibyuya by'amaraso, ni Yesu wahuye n'uramubabaro n'uriya mu ruho. Kugeza uyu munsi wa none ni wowe yashakaga kuronka mu bise by'amaraso. Haleluya. Ndi kubwiriza, ndi kwigisha, ndi guhanura. Haleluya. Icyo wizera muri iri jambo nicyo kikugeraho. Aho wumva shitani yacometsemo intoki ariko kunigira, mu izina rya Yesu. Yesu ni umukungufu mani, nakwamurireho aba badayimoni. Yesu ni umukaratika, nagukureho izi mpempume. Yesu ni generali mu bajenero barwanya intambara zo mu kirere n'izo mu butaka n'iz'ikuzimu, kandi mu isaha imwe baba barangije urugamba. Nagutsindira ukuzimu, nagutsindira isi, nagutsindire satani. Onodijezi. Ngaho hagararana na Kristo mu mashimwe. Haleluya. Pekesheze nderebo. Haleluya. Ngaho temberana na Yesu, firinga ubuzima Yesu atanga. Ngaho injira mu cyubahiro no mu gakiza k'umwami wacu Yesu Kristo. Unezerwa ubuntu bw'Imana isumba byose ishobora byose. Haleluya. Ndagushimiye icyubahiro kibi cy'Imana wakanze subscribe ukurikirana ubutumwa bwiza wizera. Hama Yesu aragusubiza kandi uzagaruka hano ushima. Hama turifuza kujya dushyiraho live, mujye mukurikira amateraniro koko Imana yarabyemeye. Dusoze dusengana umwami Yesu, dukorotire dupfundikira ubutumwa bwiza. Turagushimiye mwami Yesu kibirenge, uri igiti cy'inganzamarumbu risambi itarumba. Umuntu umaze iminota irenze 30 yumva ubu butumwa nagabana umugabane, natwe watumye twigiriza ubusa dusenga ngo ababyumva bibabere ibikiza ubugingo n'umubiri. Mu izina rya Yesu
ngaho ubu butumwa bugende bwubaka aho bugomba kubaka, bunasenya aho bugomba gusenya. Icyubahiro ni cyawe papa. Wowe rero uri arufa ukaba omega, udushyigikiye ku manywa na nijoro, mu izina rya Yesu Kristo. Ngaho amatwi abyumva akizera, uyahe kugabana umugabane wo gutsindanishirizwa no kunesherezwa, mu izina ry'uwatubambe waducunguye umwami wacu Yesu Kristo, amen. Ubuntu bwa data n'umwami Yesu n'umwuka wera bibane namwe iteka ryose, amen. Ciao ciao, shalom shalom, turagukunda. Bye God.